Reka rero tudatinze, reka tunyarukire hariya Uvira turebe ukuntu ibintu bimeze, kuko ibintu birahindutse hariya muri Uvira, aho noneho no mu mirwano hariya muri Kivu y'Amajyepfo harimo 23 ahantu imaze kugera, imaze kwinjira, ikomeje gukora development zikomeye cyane, none aho kuri ubu ngubu irimo igiye kwinjira ahitwa mu ntara ya Maniema ndetse na Tanganyika. Ibyo byose ni biri kugenda bivugwa. Uvira rero hashize iminsi kuva kwa gatatu kugeza uyu munsi, icyumweru kirasa naho kigiye gushira, uyu mujyi urimo ugenzurwa n'inyeshyamba za M23. Uyu mujyi rero uri mu mijyi itatu ikomeye cyane mu burasirazuba bwa Kongo, ni umujyi ubamo ibikorwa bikomeye cyane, ni umujyi ubamo ibikorwa by'ubucuruzi, ni umujyi unyuramo imodoka zajyaga mu Burundi ndetse n'izindi zavagayo. Ni umujyi mu by'ukuri bavuga yuko ari umujyi w'ubukungu, kuko no kuwufata kimwe mu bintu bigaragazwa byerekana yuko bizagira ingaruka ni ku bijyanye n'ubukungu bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'ibijyanye n'ubukungu bw'igihugu cy'u Burundi. Uburundi Uvira niyo yabuhuzaga na Tanzania, Uvira ikagenda ikabuhuza na Zambia, niho hari inzira kuri mupaka wa Uvira wambuka ujya mu ntuzo ujya mu Burundi, niwo wavuga yuko warugize igihugu cy'u Burundi, cyane cyane umujyi wa Bujumbura uri mu birometero 25 uvuye Uvira werekeza nyine Bujumbura. Kuri ubu rero uyu mujyi wa Uvira nyuma yuko habayeho gufatwa na M23, benshi baribaza ngo bimeze bite, ibintu byaho byifashe bite ubu ngubu. Situation rero ihari muri Uvira, ubuzima burimo buragenda bwongera gusubira mu buryo buhoro buhoro. Reka turebe cyane cyane nk'uyu munsi ku itariki 15 z'ukwezi kwa 12, mu mujyi wa Uvira amaduka menshi, amangazini n'amasoko byongeye gufungura, nubwo bitafunguye byose, ntabwo ari byose byafunguye, birumvikana hari abagifite ubwoba, hari ababona yuko ikibazo kigihari kandi kigikomeye, niyo mpamvu nanone gutegereza yuko bari buze gufungura ari bose ntabwo byakunda. Ku bijyanye na serivisi zo gutwara abantu cyangwa se transport abantu n'ibintu, nabyo birasa naho bigenda bisubira ku murongo, cyane cyane mu muhanda Uvira werekeza mu kibaya cya Rusizi. Uyu muhanda ukaba urimo gukontororwa na M23, akaba iri kugenda iwucungira umutekano. Abategetsi rero ba M23 ubu ngubu nibo bategeka Uvira, kuko nyuma yo kuyifata no kudekarara ko bayifashe nibo bagomba kuyitegeka, nibo bagomba kujya mu ngamba bakayobora. Aba bategetsi bagize gutya babwira abantu batwara abantu n'ibintu kugabanya igiciro cy'urugendo, cyane cyane igiciro cy'urugendo Uvira Bukavu, kugira ngo abaturage biriya migi yombi babashe kugenderanira, babashe guhahirana. Umuntu ave muri Uvira agenda ajye muri Bukavu, undi ave muri Bukavu aze muri Uvira, nta kibazo na gito gihari. Kuko nk'ubu ngubu bavuze ko amafaranga, igiciro cyo kuva Uvira werekeza Bukavu kigomba kuva ku 100 by'amafaranga y'amanyekongo kikagera ku 50. Ni ukuvuga ngo babategetse ko bagomba kugabanyamo kabiri icyo giciro. Nyuma yaho rero igiciro mu by'ukuri urabona ko kigenda kigabanuka, kuko ariko nanone nk'imodoka zitwara abantu zinyuze Ngomo zo zirimo ziraca 30,000 kugira ngo zigere Bukavu. Imodoka zinyura mu Rwanda zo ziri gusaba 25,000 by'amafaranga y'amanyekongo. Urumva ko transport batangiye kuyinoza, uburyo umuntu ava Uvira ajya Bukavu cyangwa ava Bukavu yerekeza Uvira. Umupaka rero wa Uvira n'u Burundi, uyu mupaka wo uracyafunze. Burundi bwahisemo gufunga umupaka wabwo na Kongo, ndetse n'umupaka Gatumba, umupaka wa Vugizo, byose ku mpamvu zigiye zitandukanye. Ariko imwe mu mpamvu igenda igarukwaho n'abantu batandukanye, bavuga ko ngo u Burundi bwagize impungenge ngo gufungura imipaka abantu bagakomeza kwinjira, ntiwamenye icyo binjiranye. Hashobora kwinjiramo abantu batagenzwa na kamwe, kuko ngo hari n'abinjiranaga intwaro. Ahubwo izi ntwaro zirimo kwinjira zaramutse harimo n'izije kudusenya,
cyane cyane Burundi burikanga umutwe wa Red Tabara urwanya ubutegetsi bwabwo, ukikanga umutwe wa M23 kuko Burundi bwarawurwanyaga. M23 n'ubu ngubu ntabwo irebana n'u Burundi, nubwo hari igikorwa cy'ingenzi ubutegetsi bwombi bwakoranye, nyine umuturanyi bari umuturanyi. Kugeza ubu ngubu Burundi bwakoranye igikorwa na M23, igikorwa cyo gucyura abarundi bari hariya muri Uvira, intambara yafatiyeyo abagera kuri 500 bamaze gusubira mu Burundi iwabo. Abarundi rero bafunze imipaka bavuga batoke mu gihe hakiri ikibazo cy'umutekano muke. Barundi bavuga ko Uvira yafashwe n'abanyarwanda, ataba abanyarwanda kandi ntago badushakira neza, natwe birashoboka ko bazaturasa. Reka dufunge umupaka twirinde yuko aba banyarwanda bashobora kuza mu gihugu cyacu. Niyo mpamvu bagize gutya bafunga umupaka ubahuza na Kongo. Ariko ibyo bidahagije, bafata n'ingabo nyinshi cyane bagenda bazitondeka ku mupaka bahana imbibi na Kongo muri Uvira, ndetse bashyira n'izindi ku mipaka yabo n'u Rwanda. Mu majyaruguru y'u Burundi cyane cyane ari ku mupaka wa Nemba, hari ingabo nyinshi cyane zirimo ku ruhande rw'u Burundi ziryamiye amajanja, n'amarondo arimo arakorwa buri munsi, ndetse n'indi bikorwa bitandukanye birimo kugenda bikorwa. Reka rero twigarukire kuri iryo fungwa ry'umupaka. Kuri ubu ngubu n'ubwo umupaka w'u Burundi na Uvira ufunze, ariko hari bamwe muri abo Barundi bemereye gutaha, nk'uko twabivugaga abagera kuri 500 batashye. Bikaba byaremejwe n'abategetsi ba M23 bayobora uyu mujyi wa Uvira ku bwumvikane n'ibiganiro bagiranye na leta y'u Burundi. Baraturanye, bagomba kuganira byanze bikunze. Nanone ariko hari abantu benshi bari barahungiye mu kibaya cya Rusizi batangiye gutaha bagaruka muri Uvira, situation iri muri Uvira ubu ngubu. Ariko amabanki, amashuri na za kaminuza biracyafunze, ntago birafungura imiryango hariya muri Uvira. Abayobozi ba M23 ariko noneho uyu munsi banatumije abayobozi b'inzego z'ibanze kugira ngo bagirane inama ku bijyanye n'uburyo n'imiyoborere nyine igiye gukurikiraho n'ikigiye gukurikiraho, banatange n'inuza, banatange n'umurongo mu by'ukuri kugira ngo imiyoborere ibashe kugenda neza, babwire icyo bifuza ku buyobozi bwabo, n'abandi bagaragaze impungenge bafite cyangwa se icyo bifuza yuko babagezaho. Ni ikintu rero nacyo cyongeye kugaragaza yuko M23 ahantu igeze byanze bikunze urumva igomba gushyiraho ubuyobozi. Ariko nubwo tukivuga kuri ibyo ngibyo, turaza no kugaruka ku itangazo rikomeye rya M23 isohoye mu kanya gatoya. Turebe noneho tujye muri Fizi, tukiri muri Kivu y'Amajyepfo. Mu mujyi wa Baraka muri teritwari ya Fizi, umutekano wari umeze neza uyu munsi, nubwo habaye intonganya cyangwa gushotorana hagati y'abarwanyi babiri ba Wazalendo yatumye umwe apfa. Nyuma y'uko Uvira ifashwe rero na M23, abisekare benshi bagiye berekeza muri kara gace ka Baraka muri teritwari ya Fizi, aho guhunga bigaragara ko ingabo za leta FARDC nabo bafatanyije abarundi ndetse na Wazalendo. Amakuru hari nuko ngo barimo kwisuganya no kongera ibikoresho bifite imbaraga kugira ngo bagaruke Uvira mu ntambara, bareke ko Uvira bakongera kuyisubirana. Hanyuma ariko ngo harimo no kwiga no gukora imyitozo ikomeye yo kurashisha biriya bisasu biremereye. Ubu ngubu hashize iminsi 3 hari kajugujugu y'igisirikare cyangwa z'igisirikare cya FARDC zirimo kujyana abasirikare n'ibikoresho zibashyira hariya muri Fizi ndetse no muri Karemi. Kuwa mbere haje, ni ukuvuga uyu munsi haje kajugujugu ebyiri n'amato yaturutse Karemi ajyanye abasirikare benshi. Amato yaturutse Karemi arimo abasirikare benshi. Ingabo za leta, kajugujugu nyine n'amato, ingabo za leta zashyizeho ngo umurongo mushya w'intambara ahitwa Imunene hafi ya Swima na Mboko. Ku rundi ruhande ariko M23 yo ubu ngubu ahantu igeze ahitwa Makobola, ikaba yarahafashe nyuma y'imirwano ikomeye. Ku muhanda rero uva Baraka ujya Swima unyuze Mboko,
imodoka nyinshi z'igisirikare ziragenda zigaragara buri munsi zirimo abasirikare, bikagaragaza ko ari igitekerezo cyo kongera abasirikare ku murongo w'urugamba rushya rurimo kwitegurwa. Ikindi kirimo kugaragara rero, Imboko, umusirikare wa Wazalendo, yarashe mu kirere nyuma y'intonganya n'umuturage bitera ubwoba, ariko bitabihosha. Bamwe bakekaga yuko intambara yongeye gutangira. Abaturage rero nanone bo ku nkombe rero z'ikiyaga cya Tanganyika, bamwe bahungiye mu mashyamba, abandi bashaka kujya mu Burundi banyuze mu kiyaga, abandi barimo guhitamo kuguma mu ngo zabo bategereje ibizakurikiraho. Mu misozi miremire ya Minembwe ho haravugwa iyicwa cyangwa se ibitero bikomeye cyane, ibisasu bya drone by'ingabo za leta byibasiye abarwanyi ba Twirwaneho bafatanyije na M23. AFC M23, umuvugizi wa Lawrence Kanyuka, akavuga ko ingabo za leta ya Kinshasa n'abafatanyije nazo bakomeje umugambi wo gutoteza no kwica abanyamurenge. Akavuga ko ibi bikorwa bigomba guhagarara byanze bikunze, ibikorwa bigomba gushyirwaho akadomo byanze bikunze. Iyo ni situation rero iri hariya mu majyepfo ndetse n'amajyaruguru ya Kongo, hariya Uvira, cyane cyane mu gice nyine cya Kivu y'amajyepfo. Reka turebe noneho nyuma y'ibyo ngibyo Kanyuka yatangaje, reka turebe n'iri tangazo rya M23 risohotse, rivuga yuko ngo uyu mutwe urimo kumenyesha umuryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu ko kuri uyu wa mbere yafashije abarundi gutahuka basubira mu gihugu cyabo cy'amavuko. Ati tukaba dusaba rero guverinoma y'u Burundi gufasha cyangwa no korohereza impunzi z'abanyekongo bavuye mu bice byabo kugaruka bagasubira aho babaga, cyane cyane mu bice bya Sange, Ruvungi ndetse na Katogota. Noneho ngo ku bindi, ngo M23 yatangaje ko yiteguye gushyikiriza guverinoma y'u Burundi abasirikare yafatiye ku rugamba, kandi noneho ngo ikanatangaza yuko hagiyeho yo ishyizeho igihe cy'agahenge kugira ngo abaturage b'abanyekongo bahunze umutekano muke bongere kugaruka mu gihugu cyabo bari mu mutekano no mu gaciro bakwiriye. Ngo kubijyanye rero n'inuza n'imitwe yitwaje intwaro ituruka ku Burundi, ati ikorera mu burasirazuba bwa Kongo, iyo ngiyo ngo ntabwo izemererwa gukoresha ibice byabohowe. Ubwo no kuvuga ngo Uburundi M23 yiyemeje yuko imitwe cyangwa umutwe yose igamije guhungabanya umutekano wa guverinoma y'u Burundi ikorera ku butaka bwa Kongo, M23 ngo ntabwo izemera yuko iyo mitwe ikoresha aho yabohoye liberated areas nk'ibirindiro cyangwa nk'aho gutegurira ibitero bigamije guhungabanya umutekano n'umubano mwiza hagati ya Kongo n'u Burundi. Ati AFC M23 iramagana ibitero bikomeje kwibasira ibice bituwemo n'abantu birimo gukorwa na coalition ya leta ya Kinshasa. Ibyo bitero bikaba biri gukorerwa Masisi, Warikare na Minembwe. Ati bikaba birimo bigenda bigwamo abantu benshi, harimo abaturage bene wabo barwanyi ba M23. Ati AFC M23 ati iragaragaza yuko ikomeje gushishikazwa no kurinda abaturage b'abanyekongo, kubarinda ko hari ikibazo cyose cyabakomokaho, kandi ikaba yiteguye guhangana nacyo ihereye aho kirimo guturuka. Ni itangazo urumva byanze bikunze M23 ikintu dukuyemo nuko igiye gusubiza Burundi abasirikare yafatiye ku rugamba. Ikindi cya kabiri, itangaje agahenge kugira ngo abaturage bavuye mu byabo babashe gutahuka mu mutekano ndetse no mu gaciro
bakwiriye. Iryo ni itangazo ryihutirwa 23 isohoye none ahangaha, itangazo cyane cyane rireba igihugu cy'u Burundi bahana imbibi ndetse batangiye n'umubano mushya. Reka rero tubashimire, jya muri comment, utange comment, ukore like, ukore na share kugira ngo tujye dukomeza kubana. Turabashimira, murakoze.